Yes. Nje ibintu byanjye nkora ntago ari iby'abana bari munsi y'imyaka 18. Nk'iyo njye gukora private kenshi niko bigenda n'abakiranje barabizi mbanza kukubaza irangamuntu yawe. Niba ngiye kuza kugukorera mbanza kumenya ko iyo myaka rwose buyujuje. Munsi y'imyaka 18 nyine ntago ibyo bintu bishobora gukunda. Nyuma yawe ikaba sex dance. Wakwirinda nyine n'ubundi kwirirwa ujya gusura ubwo busore n'ubundi babagushuka. Aya. Ubu ni sibizo nzoga ni zanga bari kujya kukugurira koko. No no, byaruza none ukandikira Fofo nge nkazi kugurira. Wallahi ni sina jimana wa mwana we nazi kugurira. None se umunsi uhitubye muri rusange. Uwo munsi wari washyizemo agacupa. Ni nange exactly ndi kuvuga neza neza ibintu biri kumba. Aya nka tukajya kubwunga nk'ubwo buyoga ni iki? Gama cheko. Bo tuka rero ngo ngurumva ni muri yo sanse ni muri yo grand vacances neza nibwo natwise nyine byatewe rero nakugakunga uko kumva ko ngomba nyine kubasa lango mpendenze uko nyine kinzoga nyine cyane cyane ubundi nzoga nizo zikonje niko zikoshye. Isiriko uri guhirwa nibyo urimo akazi gatandukanye uri gukora muri kano kanyo ko wahisemo rukubana natwe dukurikira nibyo agaciro burya iyo uri mu kazi ariko nanone hari n'uburyo dukurikirana nabyo nibyo agaciro kudushyigikira no gushyigikira abahanzi no gushyigikira abafite aho bahuriye n'imyidagaduro muri rusange. Uyu munsi rero uyu twatembereye cyangwa tugiye kuganira nawe byanga bikunda afite aho ahuriye na showbiz cyangwa se n'imyidagaduro yitwa Fofo Dancer. Hari uburyo mu muzi ariko nawe hari uburyo ari butwibwire adusangize byinshi bitandukanye ngira ngo reka tunatangire tumushimira ko yaduhaye ikaze nawe tumuhe ikaze kuri iyi kamera. Murakoze cyane. Abakuru ni meza. Urasa neza. Murakoze. Fofo Dancer rero umuntu yenda kwibaza abenshi wenda nk'uko nabivuze bakuzi hari uburyo bakuzimo ariko yewe wibwira ko uzwi mu biki cyangwa se niki cyatumye winjira muri showbiz. Kubyina. Tani ibintu yenda kuze nkunda. Nza gutangira rero nza gutekereza ko bishobora kuba nakoresha impano yanjye mu kunyinjiriza amafaranga. Ntabwo byo kugoye kugira ngo wenda utangiye kwigaragaza ibintu bigingiremo abantu bakumenye ntabwo byabaye ubugendo rugoye. Oh no. Igihe nabitekerereje ko ngomba kubimenyekanisha byaramfashije gusa nyine n'ubundi uko byamera kose wera kuri stage yo hasi nyine ukagenda uzamuka rero n'ubundi na nyibitangira n'ubundi byaramfashije kuko nari mfite umwihariko wanjye nari nzanye bituma rero ibintu bigenda bimfasha kuba byatuma byamamara kurusha kuba ndi private public and online dancer. Natekereje ndavuga ni kubyina nta muntu utabyina right. Ababyina mu tubari ni benshi nanjye n'undi cyo gihe natangiye n'undi mbyina mu kabari n'ubu nkabyinamo. So nkabona ni ibintu bisanzwe abajya mu abajya muri clip video rero nyine nkumva ni ibintu byose bigiye bisanzwe ndavuga ndi se n'umwere kwanjye cobora kuba naza nakujya ngo bimfashe kwinjiza amafaranga kurenza yo ninjizaga kiraho ibyo bya private ubwo no kuvuga ngo cobora gusanga umuntu ahari aho yateguriye show yiwe ushobora kumpamagara uri mu rugo umushaka kuruhuka mutwe Fofo nkabigufashamo. Then online home ni cyagenda zitekereje ndavuga ni hari igihe nk'uko ibintu nabyinjiyemo nkajya nkabishyira muri social medias hari umuntu ushobora kumva akunze ukuntu mbyina urugero ukajya ubona video zanjye kuri Instagram kuri YouTube ukumva urabikunze ariko ukibaza uburyo ushobora kwambona hari umbona public hari utaza muri iyo public ari public ubwo ni mu tubari mu mahoteli n'iki hari umbonamo hari ubadaga kumva none ntiyahaza ari umva atahaza kavuga ati reka ngiye muhamagare private kabisa kumwihariko wanjye mbyirebere ndi ngenyine. Hakaba ari undi rero byomba kitabona amahirwe yo kuba yabibona kandi wenda kunda dansi zanjye avuga se nkatekereza se kanishyiremo kandi njye nkunda imbyino yanjye ko nkunda imbyino yanjye najya nyibona ne mu gihe ntagiye kumureba public cyangwa ntagiye kumureba private mpita nshyiraho rero ko ngomba gushyiraho online umuntu ashobora kumpamagara ari aho hose tukavugana kuri video call then nkamubyinira. Yigeza ikibazo cy'abatsiko sinzi wenda niba biri bworoshye kubidusobanurira iyo umuntu wenda akubwiye ko we ushaka kumubyinira ukavuga ati ngiye ndagutumiye mu rugo uyu munsi uraza kumbyinira ufatiye wenda ibihagaze gute
Fakture ntago njya nyivuga nyina batandukanye. So ngira tarifu yanjye mereza abakiriya banjye like nkakura nshobora nkora posta. Nkora posta igaragaza ko nkora private, nkora online, nkora na public. Then wamara nkashyiraho nimero zanjye, wamara kuyibona ukaba wanyandikira tukavugana. Rero iyo uje ushaka kunsobanuza mfite tarifu yanjye mpita nguhereza, ariko nashobora kuvuga in public because bara amafaranga agiye atandukanye. Nshobora kuyakubwira ukumva ni menshi, ukumva usucika intege, kandi njye wundi mvuga ko nkorera amafaranga ayo ari yo yose waba ufite. Ari yo yose waba ufite, kuko n'undi ngendera ku minota. Iyo tarifu yanjye iba iri ku amafaranga nyine nkorera duhere ari isaha. Ndakubwira nti nkorera angahe mu isaha. Mu gihe udafite ayo yose ukaba wafata iminota, ushobora kuduhera nko ku minota itanu, munsi y'itanu si mikoro. Kuko indirimbo imwe nyibarira iminota itanu. So rero urumva rero amafaranga ari yose ufite nyine, kuko urishyura nkakubwira iminota yaba irimo ntabwo akorera. Ya, biranyinjiriza ibi bintu. Biranyinjiriza kuko niba nshobora like ku munsi ntabwo mbijya bwira ntafite umukiriya. Hari n'igihe rero ngubwa ko babukinga cyane cyane nko muri weekend. Hari n'igihe ndara na booking nyinshi pe. Nyinshi ku buryo ushobora nko kumpamagara wowe ukambwira ati se nashaka ko dukorana, nkahita nkubwira ni booking uyu munsi yuzuye, wari kuwa booking ejo then tugakorana. Ubwo rero nyine urumva kandi ibintu bimfasha nyine, kandi urumva mba ndimo ndinjiza ya bifite aho bingejeje. Ubwo nta kandi kazi ukora usibye ibyo ngibyo gusa? Aka kanya sibye kuba nyine ferme nyine, ako cyane cyane nyine akazi kanjye nkora professional muri ko ntinde kubyina ariko nyina na femme. None se niki cy'umwihariko kuri Fofo densa wenda cyane atuma donc muravuga ati ngiye ngomba byanga bikunda kubwirira umuntu akaza kumfasha kuvuka, vuze tunamufasha kuvuka. Ya niki cy'umwihariko ufite na Fofo densa ku bijyanye na kazi ukora? Bon, njyewe umwihariko wanjye ni sex dance na trekking. Urumva ngo hari imbyino nyine abantu babamenyereye zino za choreography zisanzwe nyine, umuntu ashyiramo ikigoma nyine akagikubita n'iki n'amapa, ibintu nk'ibyo. Ibyo rero ngiye kumukira wanjye ntabwo ibyo ngibyo mbikora. Nomba nkeneye nyine sex dance ni imbyino nyine ibiri attractive ku buryo nyine like niba ari indirimbo iri kugenda gake, imbyino ubwo nayo nyine ni gake gake nyine ni imbyino ibiri attractive. Nk'uko ubona indirimbo ukavuga ati ino ndirimbo koko yaba ari amagambo arimo cyane n'uburyo yakozwemo iratract umuntu pe. Rero ni imbyino urumva nubwo buryo biri kujyanamo n'iyo ndirimbo na sex cross, ubwo ni imyenda nyine nayo ibiri attractive nyine. Ubwo tracking ni bya bindi nyine bushakinga ya rero ni uwo mwihariko wanjye cyane. Gusa nyine niyo uramutse uri umuntu ushaka ko ngubyende ibyo bya makoreografi, ariko nta muntu umwe ndumvure kumbwira ngo ashaka birabyo bira bya mapana iki bira bashaka sex dance. Muri byo bagerera harimo n'uburyo wende ngo nashobora kukubyinisha, ashobora kuhaguruka akaba yakubyinisha mukabyina. Sure, cyane nuvuga ngo niba like njye kugukorera muri private, ubwo rero nkwitishamo niba wafashe iyo wafashe isaha cyangwa se hejuru yayo. Dufate nk'urugero umuntu yishyuye isaha, ndavuga ngo ndakubwira ni ndakuhitishamo kubaza iminota 30 nyikoremo sex dance indi nyikoremo trekking, cyangwa se isaha yose tuyikoremo sex dance cyangwa se isaha yose tuyikoremo trekking ugahitamo. Abenshi nyine urumva kuko n'ubundi ibiciro biba bisa, ntabwo biba bitandukaniye mu biciro ngo ni ukubera ko nabyinnye kind of dance. Ubwo n'ubwo rero agahitamo ko iminota 30 ikoramo nka trekking, nyuma yaho ikaba sex dance. So aho ngaho rero naguhitishamo kubaza ni mu byubahiro byawe umukiriya wanjye nze kukubyinisha agahitamo akavuga ati nari bitubyina nyine bitabikubaza, kuko nago simbikunze ko we ari buhaguruka akahita abyibwiriza, nanjye simbikunze ko ndibuze nkahita mbyibwiriza kandi atabinyemereye. Ubwo rero bikaba ngombwa ko rero abenshi ariko nubwo ndahitamo ko tubyinane. Utekereza ko ari iyo mpamvu? Biba ari sawa, biba ari sawa koza. Nyine biba ari sawa. Niba umuntu yashatse kuruhuka mu mutwe nyine, turi kuruhura mu mutwe ako kanya, ndi kumufasha kuruhuka mu mutwe. Niba ushaka rero ko tubyinana nyine, nabwo turagakata. Ntabwo si wenda bigeho kubona wenda umuntu yatwawe, kubera ko mu byo mu bigenda harimo sex dancing, harimo nyine uburyo ibyo bintu badusobanurira birimo
birimo kwatracting reka tubivuge gura icyo birimo kwatracting ntabwo ubona wenda rimwe na rimwe wamukire wawe agiye gutwarwa ya umva ugi nyine man aka kazi nyine kazamo bimishye bya bitandukanye kandi nk'abenshi nkorera ntabagabo yego nabagore njye mbakora ariko ndumva amaze gukorera nk'abagore batatu gusa ufaho natangiriye kano kazi ako nyine niba ari umugabo ni muzima mbyite gutyo I know my so nago ya biraba bikusubije gutyo nyine ugasanga nyine hari nk'umuntu ushatse kubipfa ako nyine ababizi abenshi dukorana nyine bababizi ko nta kindi kintu cyo kishye nyuma y'akazi kanje mugeze kuri ya dance runaka wa muntu aratwawe n'ubwo avuze ati n'ubwo ni sometimes dushaka kubipfa ukabona nyine nawe hari ukuntu ahindutse ukabona hari ukuntu bigenze abakuze nta muntu ndakorera w'umwana nkwira abantu bakuze rero abari kubyumva ababyumvije na kwijana ko akazi nkora n'ubwo buryo bwiwe yahindutse bitandukanye kugira ngo asubire muri ndamukangura kugira ngo asubire mu buzima busanzwe ndamukangura nyine ambwira nibuka neza ariko ko naje kubyina iya gakanguka akagaruka agahita ngaho waturiye ko wigeze no gukora mu kabari n'ubu ngubu santanu hari igihe ukisha ukajya kubyina mu kabari abantu benshi cyane bakora akazi nk'akawe akenshi bakunze kuba bafite abana baterwa inda bakiri batoya sometimes nk'ibyo nawe byakubayeho kuko mu biganiro nagiye nkurikira wagiye ukora mu itangazamakuru byinshi wagiye uvuga ko wabyaye ukiri mutoya wiga muri segonderi niba mbyibuka neza mbona kubera iki benshi cyane ntambi baba bafite abana no kubera iki njye nawe urabyariye mu kazi cyaye kera rwose ndetse umwana arabyaye demeri 14 atangiye demeri 17 urumva yaramaze gukura wewe niko bimeze ariko ingero nyinshi cyane z'abo ndi kukubwira akenshi ni abakora ako kazi ariko nanone ugasanga bahuye n'icyo kibazo cyo guterwa inda bakiri batoya ugasanga byanga bikunda benshi cyane benshi cyane ngira ngo nawe urabizi aya ingero zizi ushobora kumubwira uti nawe duhuriye umwuga tuje umwuga usanga bafite abana kubera iki akenshi cyane icyo kibazo gikunda kubaho ni ukubera ko wenda ari ubuzima busa naho bufite aho buhuriye no kuba bahura n'abagabo benshi ni ukubera ibi bintu kubisobanura biri buze kongora kubera ko ngirumva nyine ko nabyaye ibyo bintu ntanabizi neza ko nzigera mbizamo ntabwo nari nzi kikariye nyine nzayizamo icyo gihe ntabwo ari ibyo natekerezaga ko ngeneze guteka icyo gihe nakoraga n'akazi ko guteka rero ntabwo nari mbizi ko ibi bintu nzabizamo rero yego pe abantu bari muri kariyeri abenshi navuga ni 80% bafite abantu ariko nyine ntago namenya neza impamvu nyine ibyo bintu bihurirana ugasanga nyine niba umuntu ari umubyinnyi yagomba kuba afite umwana aje ni itegeko niba ari yo CV eba ntago mbizi ariko ibintu nyine ntago nabasha kubisobanura keretse iyo mba wenda narabyaye mbirimo nkamenya ngo icyo gihe njya kubyara mbirimo byangendekeye gutya byagenze kukujya njye kubyara n'iki ariko keretse ubwo nza ahubwo isi utuma ngira amatsiko nzagira umukobwa umwe tuganira wabyaye abirimo kamvuge gutya kuko hari akazi ushobora gukora bitewe n'ubuzima wari urimo hari n'akazi ushobora gukora kubera kugakunda inkuru yo nyine nakubwiye ko nigaga guteka ntagaruka ninabuze ahantu ntekera ndagiraga n'ibiraka byinshi ntaribi kuko ibi ngibi ari byo nakundaga kandi nkaba mbona nabyo binanyinjiriza ndavuga ni gute ni kubera iki ntabwo ntashobora gukora ibyo nkunda kandi binanyinjiriza rero ntabwo navuga nanone ngo ni ukubera ko duhuriramo n'abagabo benshi tuhuriramo nabo kuko abaza kureba ababyinnyi abenshi aba ari abagabo nanone ntabwo ibyo binabita nshinja umuntu mvuge ni impamvu yabyaye ni ukubera ko yahuraga n'abagabo benshi kuko byamera kose uba ukuze uzi kwifata kuvuga rero ngo wahuye n'abagabo benshi n'iki uzi uburyo wakwifatamo abo bagabo ukaba karma nyine ukagenda mu ruhande rwawe ntago namenye neza impamvu umukobwa abakobwa benshi bakora tuba muri kariyeri tuba twarabyaye ariko nawe ubibona nk'ikibazo oya umwana ni umugisha umwana ni umugisha ko umuntu ari wese ufite umwana abibona ko umwana ari umugisha umwana araryoha byataye rero ntago nabyita ikibazo kuko niba umwana ubasha kumukorera nyine akarya akamera neza ntaribi ngo nduva bitaba ari ikibazo
nubwo ntabikangurira abantu ko byaba nyine mureba byiza wa mukobwa we utarabyara iba byiza ibyaya ari kumwe n'umugabo wawe bana akwitaho agwake yawe ndikura neza buri uyu mwana ari ruhande rwa se na nyina ebana aba yumva ibintu ari fresh na ugawe rigwa wumva umeze nk'umwamikazi umugabo ari kukwita utari gustragolinga wenyine yego ntago ari ngombwa ngo uvuge uvuge ati fofo ko yavuze ngo umwana ngo ni umugisha ngo umwana araryoha nange reka mbyare reka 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 nta nama nkugiriye yo kujya kubyara rwose ya experience yawe uravuze uti kubyara uri wenyine biba ari ikibazo ugasanga ukavuga uti simbikanguriye n'abantu abamukobwa udukurikiye muri kano kanya bimenye duhe sampo y'ibintu byakugoye cyane uburyo byakugoye kubyara utari kumwe n'umugabo kandi kugira ngo ibyo mukora mwinswayinga abantu buriya hano ukunda Fofo Dance akunda ibyo akora ariko nanone hari inzira waciyemo ayisimbutse byaba byiza duhe urugero rw'ibyo byakubayeho nk'ingorane mu kubyara ukiri mutoza ntwita nari mfite 15 nago hano ubwo navuga nticyo gihe nzi byaragenze gute nta makuru mfite pe ariko nyine ubuzima nagiye nshamo kumva byansabye guhita mpagarikamo ishuri mu gihe cyo kubyara nyine nasabye guhita ndihaga narihagaritse imaze kugira nk'amezi ane kuri atanu ntabwo byari ibintu byoroshye urumva ntabwo nari ndi kumwe nawe icyo gihe rero kwa kundi nyine noneho mbere twumvaga ufite n'igisebo cyo kuba watwise muri quartier muri famille ibintu nk'ibyo ngibyo ku ishuri mu bana mwiganaga mita njya kwa grammar urumva niho na tandukanye ijambo kuba uri kwitabwaho na grammar wawe no kuba uri kwitabwaho na se w'umwana biba ari ibintu bitandukanye ijana ku ijana kuko se w'umwana nyine ari kwita ku mwana we ari kwita ku mugore umutwite tandukanye no kuba grammar ari kwita ku mwuzukuru we yakwitaho neza yego fresh naribi ariko my dear nago nakwivuriza kuvuga ngo ugiye kujya kutwitira mu rugo struggle zirimo ni izihe cyaje uba ufite complex urabyuka mu gitondo ya kwa kundi ushobora kuba uri kumwe n'umugabo umugabo wangiza akabyuka mu gitondo akajya kugutegurira utwa mu gitondo akakwitaho icyo gihe nyine urumva ntaribi umugabo ari kwita ku mwana we n'umugore we ariko nyine nuzaba uri mu rugo uzajya ugira complex uvuga uti se ni gute ngiye kujya gukoresha mama ngiye kujya gukoresha grammar kandi ibaza n'ingena byiteye ni kuba ubyumva nyine ufite akantu mu mutwe ko ka complex byatari ukabyukukira gushyashyana mu turimo ni iki kandi nuno iyo mirimo myinshi iri gutuma nyine uri kunaniza inda nturi gutuma umwana wawe akura neza mu nda nyine yego nanone baba bavuga bati ndaga ni ngombwa ko wabaho utari gukora imirimo mu gihe utwite nyine kugira ngo umwana wawe atazaba umunebwe bikakunanira ari hande aviramo ibibazo byo kubagwa n'iki rero urumva ufite ka complex we gushyashyana nkora ibi ngibi cyane ko unabizi neza ko ni wowe witaye ku mwana wawe kurusha undi muntu ari wese ariko mu gihe uri kumwe n'umugabo nyine urabyumva yego njye ntabwo nabyaye ndi kumwe n'umugabo ariko ni ibintu njye mpita mbona kuko niba narabonye uburyo nyine nari nitaweho na grammar nari njya ku ga complex nari nkafite nkajya mbyuka nkavuga ni nawe grammar atantanga gukora ibi ngibi atantanga gukora ibi ngibi njye akaba ari njye cyashyana nkavuga ni kakangira ivava njye njye kumutekera no gushyize twashwa nakajya mbwira ati uburi gukora ibintu imirimo irenze uburemere bwo kubutwite ako nanjye nkahita mvuga nti sindirwa njya kumuvuna kandi ibintu ari njye nabyiteye ariko nyine ubwo urumva uramutse uri kumwe n'umugabo uba witorije nantekere depite nantekere ndabafite bombi twaranabana ariko nyine nibyo nkubwira ngo ka kantu ko kuvuga ngo kwa kuba byariye mu rugo ugize isoni za karitsiye isoni ze ku ishuri iki kanjye mu cyaro ahantu batanze ako kantu ni ko ngombwa kugomba kwirinda ibaze nyine kumva ko ugomba kujya guhunga kandi ufite umwana ari uwawe ugiye kujya guhunga kuko ari ngombwa kuhunga sirindira noneho rero banza ushakane n'umugabo ibana terive none se wabyeyi ukiri muto cyane ku myaka 25 ntanga ku pinti cyane badukurikiye muri kano kanya niyo mpamvu navuze ndireka tunagaruke cyane ku kantu k'ubuhamya bashobora kugira ikintu bakuramo burya ni byiza kubaherekeza cyane cyane abagukurikira bafite muri iyo myaka ari nabo bifuza kuzaba weho w'ejo hazaza nagaki waguteye inda yagushukishije kugira ngo agutware ubwenge ushiduke ibintu byarangiye nari bakunda amandazi
nari ndi mu myaka imisembro nyine kumwe ngo mwagiye mudukuru mudukuru mu mutuntu tudashinga nyine kwa kode nyine umuntu uri muri iyo myaka abayumva ariko nyine nuko nyine bakakanya cyo ko byamaka kose fida nta mwana uri mu myaka 18 uri wirebe ariko ni wari wese ne yazana yumva kayimenye uri mu myaka 18 uzumva neza ukuntu bwa dorisa burashukana nuko icyo giye nyine bimwe buramushuka ntaga ibindi kuvuga yabyumva ko nangi icyo giye magambo y'inama menshi narayumvaga ariko nyine agaca hirye nuko uvuga ngo ukuntu ibintu biba bimeze ubusanga uri wa muntu wumva ushaka kuba uri mu gakuru muri mo muranwe inzoga sibyo kandi inzoga ntuzishoboye nuragira ku myaka yo kubuzishoboye niyo mpamvu bavuga ati nyine heje imyaka uri munsi y'imyaka 18 winywe inzoga impamvu bayivuga nakindi iyo nzoga iragukontrola kurusha uko yagakwiye kugukontrola umuntu mukuru ubushaka kuba uri muri utwo dutsiko nagiye mu mabade pati nagiye mu masalamu nagiye atandukanye n'iki ushaka kuba ari twurimo iyo myaka abasore baguterete bari benshi benshi abakiri kukubonamo icyo twita umunopfu abakure bakavuga ati karakana karacyarimo karacyari gatoya akagutereta agatangira kukinyine ukumvura hiye ukavuga uti ninge mwiza uriho hahandi ugenda mu nzira umuntu yanaguhama wanumva n'umuntu asifu ukaje uhindukira nyine kwera kuzi ngo urarenze nyine umvura imwiza n'iki ari handi rero n'ubundi nanone wa musore azaguhamagara nakubwira ngo nsura n'ujya kubyanga uvuge ngo ntago ndaba ndenze ndabarabambonye mu nk'inka kadadi kwa kundi utekereje kutari akadage ugiyeyo atangiye kugukora kuko nyine ya misemburo urumva niwe wabyiteye bwa mbere kujya biba byiza bitagiye yo koneko kubyirinda wajya atagiye kugukoraho ati bana ndumva ndarenze yankunze gatangiye kubwira ati uri mwiza pe ufite iminwa myiza ufite amabere meza ufite taye nziza hago ka kantu ko kugutangira kari buze kuboneka kuko wamaze kugasiga mu rugo ubwo nyina tayari ubwo ibintu bibi birabaye nibiba ntago uri bwibuke kuvuga uti na biragenda gutya na gutya se nyuma yaho nyuma yuko bibaye n'iki wowe uragenda gusa uzajye gushiduka wumve ngo tangiye kubura period yawe wibaze utangire utekereza ibya bintu byabashye ngo nabikoreraga iki akugira bigere hahandi wo kuvuga ati rero iyo ntabikora iyo bitagenda gutya wakwirinda nyine n'ubundi kwirirwa ujya gusura ubwo abasore n'ubundi bavuga gushuka ubu ni sibyo nzoga ni izanga bari kujya kukugurira koko no byaruta noneho kandikira fofo nge nkazi kugurira ngo line izina ry'imana wa mwana we nakugurira none se umunsi uhitubwiye muri rusange umunsi wari washyizemo agacupa ni nanjye exactly ndi kuvuga neza neza ibintu biri kumbaho twari mu gatsiko nyine tugira none nibwo nanyirangiza turonkome tugeze muri grand vacances kwa kundi urabizi abakiruka bari kirekire cyane mutegereje kujya katrem ubwo rero uwo mwana akajya guhamagara abana ari ku budage vayo kandi mfite ababyeyi batinye ngaye babyari kari kavi yaranyaca ati bana ngwino nyaruka gato mu gihe arajya kuva ku kazi wagarutse ahubwo nanjye abana reka ndeke kubidage nkashyira amakambara nkagenda aya nka tukajya kubwunguka nk'ubwo buyoga niki bwamake koko bo tukarero ngo ngurumva ni muri iyo sanse ni muri iyo grand vacances neza nibwo natwise nyine urumva nyine twakomeje kugenda muri icyo gikuru n'iki biza kuba gutyo nyine byatewe rero nakugakunga uko kumva ko ngomba nyine kubasa rango mbe ndenze uko nyine inzoga nyine cyane cyane ubundi inzoga nizo zikonje niko zikoshye no kuba umuntu akubwira ko uri mwiza ukabyemera gira ngo wende urabaye nk'uduyishusho neza neza uduyishusho rwose ukabigaragaza nicyo ujya wibuka kuri uwo munsi ukumva ugiye guturika ngo urirye umunsi menya ko ntwite mbimenya sure nararize nibaza ukuntu ibyo bintu ngiye kugenda nkabibwira ababyeyi banjye biranshanga nimbura kontrole mba n'akana kabuzi kagize nka trom ukuntu iki kumva byancanze nkumva nabuze n'ikintu nkora then maze kubibwira mere nyine kuko wenda niyo mpamvu nubaha umubyeyi gore umunava akagira wese ajya yibaha uyubaha umubyeyi gore niwe muntu ako kanya uhita wisangaho wumva wabwira ikibazo cyawe ndagenda mubwira buri kimwe kimeze nyine
mubwira nyine ukuntu byagenze ariko ndirane nyine ibyo bintu byarambabaje byatari nyine umva natengushye umubyeyi wanje kuba umubyeyi wari wese nyine abayumva ashaka ko umwana we azakura bakarinda bamuhereza inka nta kintu kirinjira umva nyine umva yari imyaka 15 viyamaze kubimenya imana ibintu birakara byatari ku mukobwa wanje ndabica nabutipe baramufata nyine baba mujugunyemo nde nanjye rero ubwo urumva nk'umuntu wawe ati baranjyana bajya kumpima barapima n'iki hanyuma rero twigeze kuvuga cyane ku bijyanye n'uburyo abantu bakora aka kazi usanzwe ukora cyangwa se nabo barizwamo bakurura n'ibibazo bikomeye cyane cyane tuvuga ku buryo usanga hanini cyane bose bafite abantu ni izihe weho ngaruka ubona umuntu ukora aka kazi ashobora guhura nazo yatitwaye neza hari ibyo nyine byo gutwita kwanduriramo ibyo birwara n'ibiki byose ibyo bintu byose umuntu ashobora guhuriramo nabyo aramutse atwitwaye neza wa muntu nyine utagira controle utaba controle ku mafaranga kurya avuga ati niba nakoreye ayangaye ibana nayo umugabo amendeje ndagenda ibyo turabizi ko ibyo bintu bijya bikunda kuba mu babyinnyi ntabwo se wenda bishobora kuguhaye izina rindi igisuzuguriro ku buryo udashobora kugira agaciro mu yindi muri sosiyete runaka umuntu akaba yambwiye ati oya uriye si uriya ni bitch uriya ni inda n'ibindi nk'ibyo nibyo nanjye njya mvuga nibyo nanjye njya mvuga umuntu yabivuga rero umuntu kumva bifashe mu bundi buryo bwiwe yumva ashaka kubyumvamo like nko ku mubyinnyi iyo uri kuyo kuvuga kuri iki kintu wenda aramutse abikora ntabwo icyo kintu ishobora agashobora kukumva ati gute ikintu impamvu bishobora kugusuzuguza ni ingiyi iyo niba uri kuri stage uri kubyina uri public abakiriya barimo aho ngaho nk'urugero abakiriya barimo aho ngaho harimo nk'icumi baryamanye nawe icyo gihe aba ari kukureba niba ngende kukubona twaryamanye ndaba ndi kuvuga birano baryamanye umwe yagenda hari agiye kujya guhereza tip kuri stage ndakata avuga ati buriya nyine ubwo bararyamanye none ku buryo usanga nyine mani agaciro kawe gatangiye kugenda kanangira ko ibyo ni ibintu bigira garanti umugabo wakuguze yagura n'undi ntagashobora kongera gusura ngo akugure bwa kabiri nuvuga ngo deja yamaze kubona ikintu yashakaga yakuretse agiye kugura undi gutyo niki niba mvuga nti ibi bintu niba ushaka kuba professional muri ibi bintu kugira ngo ubirambemo nyine ukomeze ubirambemo byaba byiza nyine ibyo bintu byo kuvuga ngo ugiye muri gahunda yo kuvuga ngo ugiye gukora sex n'akazi ibyo bintu byombi bibiri ntago bifatanywa ntabwo ushobora gufatanywa rero biba byiza iyo ufashe akazi kawe akaba ari kushyira imbere akaba ari gukora mu kimbo cyo kugira ngo ujye kuvuga ngo ugiye kujya kujya kwiri kuryamana n'abakiriya n'abakene n'abakiriya umukiriya ahita agusuzugura hari video ukora nzibona ku ma social media menshi hari video ukora ukavuga ko zimwe zigenewe abantu batari munsi y'imyaka cumi n'umwe batari hejuru y'imyaka cumi n'umunani hari n'izindi ukora nkabona bavuze ngo ntagire ikindi uvuga ariko hari iyo ukora nkavuga ngo ukavuga ngo iyi ngiyi niba uri munsi y'imyaka cumi n'umunani ntabwo ikugenewe ntuyirebe yes njye ibintu byanjye nkora ntabwo ari iby'abana bari munsi y'imyaka cumi n'umunani niba ndi kubyina ntabwo ndi kubyina maraba navuze ko ntabari ku mbandimo ndabyina drama ikindi navuze ko umwihariko wanjye ntabwo nkunda gukora biriya by'amakoreografi niba navuze ko ari sex dance nkavuga ko ari na tracking ntabwo rero ubumva ibyo ntabwo bigenewe abana nko kubona ko ari indirimbo z'inyajamayikan udashobora gupfa kubonana na ariwo wose kuko ziriya ndirimbo nyine urumva tracking niba tuzivuze dukomeza cyane cyane kuri ziriya ndirimbo z'abanyajamayikan kuko nibo bakunda kugushyiramo gukubita ibyo bigoma bizamo gutrackinga naba ari abagande rero ibyo biririmbo nyine isanze arimo gutrekinga usangamo hari n'imyambarire ibirimo ndashobora gutuma iyo videwo abantu bose bashobora kuba bayireba nk'urugero ikarebwa n'abantu bo muri Jamaica ni gusa kubera ko nyine nabaho abandi bantu batayireba bitewe n'imigenzereze y'igihugu nanjye rero ubwo nshyiraho ko bitewe iyo videwo mba mbizi bijyanye nanone nka kuri YouTube tuzi guidelines zaho ubwo rero mwo kugira ngo bitaba violent nkashyira ibyo bintu rero bikarebwa n'abantu bakuze gusa yego na nk'iyo njye gukora private kenshi niko bigenda n'abakiriya banjye barabizi mbanza kukubaza irangamuntu yawe niba ngiye kuza kugukorera mbanza kumenya ko iyo myaka rwose uyujuje umuntu uri munsi y'imyaka cumi n'umunani izina ry'imana ahubwo igitangaje ni uko nta inana akorera n'umuntu uri munsi y'imyaka 25 sindamubona nyine gusa nyine
munsi imyaka 18 nyine ntabwo ibyo bintu bishobora gukunda. Iyo ngiye kuza gukorera ndakubwira nimpa umwirondoro wawe. Kimwe nko nanjye ntiwanyoreza amafaranga utamenye umwirondoro wanjye. Nanjye rero ngiye gukorera ndanza kubaza umwirondoro wawe wakumva udashaka kumereza amafaranga ukayagumana. Banze umbwire ko iyo myaka yujuje nyereka irangamuntu yawe. Hato ntazanaza mani hari ibintu birenga imitekerereze y'umuntu. Sanga umuntu afashwe n'umutima. Ibyo ukora nawe uzenguga ko bigaragara ku ma social media platforms atandukanye yawe yarimo YouTube channel, Instagram n'ahandi henshi. Ejo bundi duherutse kubona abakobwa bafunze bazira kwigaragaza, kuyabikusa, kugaragaza ibintu bidasanzwe kuri social media. Nicyo ubivugaho? Barakoga bararengereye. It was like fun. Ntabwo byari fresh nyine wenda ariko ntabwo byari fresh nanjye niyo mpamvu hari abakiriya benshi aza inbox akambwira ati kuko nka bari ababa hanze kuko basanzwe ibyo bintu nyine babibona byo kuvuga ngo abakobwa barababyinira bari naked rero ngiye ibyo bintu ntabwo nshobora kubikora nuvuga ngo ndakubwira ni nambara sexy clothes ariko sishobora kwambara ubusa ibyo bintu bishoboka rero birabyo byari byageze ahandi hantu byari bimeze nka pixie. Eh, wallahi ariko rero harashanje imva kubwira isoni zanjye zigira harazigarukira nago. Nta butunga burimo wenda wagenera abakoresha imbuga mu nkoranyambaga cyane ko nawe urimo. Nyine tumenye ko igihugu turimo abantu, tumenye igihugu turimo ntabwo ari byiza kuvuga. None si ubundi Imana ikamubwira. Ba sexy niba umushaka kuba sexy baba sexy kuko iyo yamaze kuba naked byamaze kurenga ikindi kintu kuko nundi ntago buki ntago nyine ubundi biba biri we sexy kuko still imwe bufite nyine yo yonyine.